Shalom shalom bene data Yesu nashimwe cyane. Dukomeje na gahunda yacu yo gusoma Bibiliya tumenya ibyanditse muri Bibiliya. Tumaze iminsi turi gusoma Yeremiya tugeze ku gice cya 33. Tumaze iminsi tubona uburyo Imana yanga nkuko twabwiye tubisoma, yanga abantu basenga ibigirwamana, abantu batayubaha, abantu batagendera mu nzira zayo, irabyanga cyane. Ariko twanabonye ko Imana niyo wayikorera ibi bingana gute, niyo wakora ibyaha bingana gute, iyo wihanye, iyo ugize umutima wo guca bugufi ukemera ko wakoze ibyaha ugasaba Imana imbabazi, nayo iba yiteguye kubabarira. Niyo mpamvu rero iteka iyo tukoze icyaha, kuko n'ubundi kamere yacu akenshi usanga dukora ibyaha mu buryo butandukanye. Ushobora kuba wenda utibye, utasambanye, utagize gute, ariko ukaba wacira mugenzi wawe urubanza, cyangwa ugatekereza umuntu ikintu kibi. Gucumura ni mu buryo bwinshi, yaba mu bikorwa, mu byo dukora, yaba mu byo tuvuga, yaba mu byo dutekereza. Rero gucumura ni mu buryo bwinshi, kandi twebwe abantu turacumura kenshi. Sinibaza ko hari umuntu sinzi, ariko nibaza ko buri munsi turacumura. Rero iyo ducumuye ntitukibigumane, mwumve ko ari ibisanzwe, cyangwa yumve ko ibyo yakoze asabye Imana imbabazi ntabwo yamubabarira. Imana yacu iba yiteguye kutubabarira igihe cyose duciye bugufi tugasaba imbabazi, nayo iratubabarira. Tugeze ku gice cya 33 ngo amahoro azagaruka ubwo ishami rya Dawidi rizumbura. Ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremiya bwa kabiri agikingiraniwe mu gikari cy'inzu y'imbohe riti, uku ni Uwiteka avuga, ariwe ugira icyo akora, ariwe ukirema akagikomeza. Uwiteka niryo zina rye, aravuga ngo ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Uku ni Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga iby'amazu yo muri uyu murwa n'iby'inzu z'amanyumba z'abami b'Ubuyuda byasenyewe, kugira ngo babone uko barwanya aburirira ku birundo bitwaje inkota. Iti, baje kurwanya abakarudaya, ariko bazahagwiza intumbi z'abantu, abo nyicishije uburakari bwanjye n'umujinya wanjye, kandi ibyaha byabo ari byo byanteye kwima uyu murwa amaso. Ariko rero nzabazanira kumera neza n'agakiza, kandi mbakize, ndetse nzabahishurira amahoro n'ukuri bisesekaye. Kandi nzatuma abajyanwa ari imbohe ba Yuda n'Abayisiraheli bagaruka, kandi nzabubaka nka mbere. Nzabeza mbakureho ibibi byabo byose bancumuyeho, kandi nzababarira ibicumuro byabo byose, ibyo bancumuyeho n'ibyo bakoze bangomera. Kandi uyu murwa uzambera izina rinezereye, iry'ishimwe n'icyubahiro imbere y'amahanga y'isi yose. Azumva ibyiza mbagirira byose, kandi bazatinya bahindishwe umushitsi n'ineza yose n'amahoro yose muhaye. Uku ni Uwiteka avuga ati, aha hantu aho muvuga ngo ni amatongo hatakiba umuntu, bona n'amatungo, ndetse no mu midugudu y'Ubuyuda no mu nzira z'i Yerusalemu zasibye, zitakinyurwamo n'umuntu cyangwa umuturage cyangwa itungo, aho hantu hazongera kumvikana ijwi ryo kwishima n'ijwi ry'umunezero, ijwi ry'umukwe n'ijwi ry'umugeni, ijwi ry'abavuga bati, nimuhimbaze Uwiteka Nyiringabo, kuko Uwiteka ari mwiza, imbabazi ze zihoraho iteka ryose. N'ijwi ry'abazana ibitambo byo gushima mu nzu y'Uwiteka, kuko nzagarura abo mu gihugu bagiye ari imbohe bakaba nka mbere, niko Uwiteka avuga. Uku ni Uwiteka Nyiringabo avuga ati, aha hantu habaye amatongo hatakigira umuntu cyangwa itungo, no mu midugudu yawo yose hazongera kuba ibiraro by'abashumba, aho bazacyura imikumbi yabo. Mu midugudu yo mu misozi miremire, no mu midugudu yo mu bibaya, no mu midugudu y'ikusi, no mu gihugu cya Benyamini, n'aherekeye Yerusalemu, no mu midugudu y'Ubuyuda, intama zizasubira kunyura munsi y'ukuboko kwa nyirazo azibara, niko Uwiteka avuga. Uwiteka aravuga ati, dore iminsi izaza, nzasohoza rya jambo ryiza nasezeraniye inzu ya Isiraheli n'inzu ya Yuda. Muri iyo minsi no muri icyo gihe nzumburira Dawidi ishami ryo gukiranuka, kandi rizasohoza imanza zitabera no gukiranuka mu gihugu. Muri iyo minsi Yuda azakizwa, n'i Yerusalemu hazaba amahoro, kandi iri ni ryo zina hazitwa, Uwiteka gukiranuka kwacu. Uko Uwiteka avuze ngo, ntabwo Dawidi azabura uwo kuraga ingoma ya Isiraheli, n'abatambyi b'Abalewi nabo ntibazabura umuntu imbere yanjye wo gutamba ibitambo byozwa, n'uwo kosa amaturo y'ifu, n'uwo kujya atamba iteka. Maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri Yeremiya riti, uku ni Uwiteka avuga ngo, nimubasha gukuraho isezerano ryanjye ry'umunsi n'isezerano ryanjye ry'ijoro,
kugira ngo umunsi n'ijoro bitazaboneka mu gihugu cyabyo, niho isezerano nasezeranyije Dawidi umugaragu wanjye ryakuka, ngo ye kugira umwana azaraga ingoma ye, ndetse n'iry'abatambyi b'Abalewi abagaragu banjye, nk'uko ingabo zo mu ijuru zitabasha kubarika n'umusenyi wo ku nyanja utabasha kugerwa, niko nzagwiza urubyaro rwa Dawidi umugaragu wanjye n'Abalewi bankorera. Ijambo ry'Uwiteka riza kuri Yeremiya riti, mbese ntiwumvise icyo ubwo bwoko bwavuze? Ngo ya miryango ibiri Uwiteka yari yitoranyirije, ya miryango ibiri Uwiteka yari yitoranyirije yayiciye. Uko niko bahinyura abantu banjye kugira ngo barorere kubo bwoko bukiriho. Uku niko Uwiteka avuga ngo isezerano ryanjye ry'umunsi n'ijoro nirikuka, kandi niba ntatanze n'amategeko yo gutegeka ijuru n'isi, niho naca urubyaro rwa Yakobo n'urwa Dawidi umugaragu wanjye, kugira ngo ne gutora abo mu rubyaro rwe gutegeka urubyaro rwa Aburahamu na Isaka na Yakobo, kuko nzagarura ababo bajyanywe ari imbohe, kandi mbagirire imbabazi. Amen. Igice cya 34 haga ngo Nebukadinezari agota Yerusalemu. Ijambo ryaje kuri Yeremiya riva ku Uwiteka, igihe Nebukadinezari umwami wa Babuloni n'ingabo ze zose n'ibihugu byose by'abami bo mu isi byategekwaga nawe, n'amoko yose byarwanyaga i Yerusalemu n'imidugudu yawo yose riti, uku ni ko Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga ngo, genda ubwire Sedekiya umwami w'Ubuyuda uti, uku ni ko Uwiteka avuga ngo, dore nzatanga uyu murwa mu maboko y'umwami w'i Babuloni, azawutwika kandi ntuzamuva mu maboko. Ni ukuri uzafatwa, ntuzamuva mu maboko, ni ukuri uzafatwa kandi uzashyirwa mu maboko ye. Amaso yawe azarebana n'ay'umwami w'i Babuloni, kandi muzavugana muhanganye, kandi uzajya n'i Babuloni. Nyamara wumva ijambo ry'Uwiteka yowe Sedekiya mwami w'Ubuyuda, uku ni ko Uwiteka akuvugaho ngo, ntuzicwa n'inkota, uzapfa neza. Kandi uko bosereje imibavu basogokuruza abami bakubanjirije, niko nawe bazakosereza bakuririre bati, ayi nyagasani. Iryo jambo ni jye urivuze, niko Uwiteka avuga. Nuko umuhanuzi Yeremiya abwira Sedekiya umwami w'Ubuyuda ayo magambo yose bari i Yerusalemu, igihe ingabo z'umwami wa Babuloni zarwanyaga i Yerusalemu n'imidugudu y'Ubuyuda yose yari yasigaye i Lakishi na Azeka, kuko ariyo yari yasigaye mu midugudu y'ibihome y'Ubuyuda. Umurongo wa 8 ku gice cya 34 haraga ngo Abayuda banga kureka abaretwa babo. Ijambo ryaje kuri Yeremiya riva ku Uwiteka, ubwo umwami Sedekiya yari amaze gusezerana n'abantu bose bari i Yerusalemu no kubamenyesha ko bavanywe ku buretwa, ngo umuntu wese areke umuretwa w'umugabo areke n'umuja we, ari umuheburayo cyangwa umuheburayokazi, yigendere, we kugira umuyuda mwene wabo agira umuretwa. Ibikomangoma byose na rubanda rwose baramwumvira, umuntu wese yumva iryo sezerano ryo kureka umuretwa we, ari umugabo ari n'umuja we, ngo be kubagira abaretwa ahubwo babareke. Nuko bemera kubareka. Ariko hanyuma bisubiraho bagarura abaretwa n'abaja bari baretse, bongera kubagira abaretwa n'abaja. Nuko ijambo ry'Uwiteka riza kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka riti, uku ni ko Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga iti, nasezeranye isezerano na ba sogokuruza igihe nabakuraga mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa ngo, uko imyaka 7 ishize muzajye mureka umuntu wese w'umuheburayo mwene wanyu wari waguze ari umugurano kandi yari agukoreye imyaka 6, uzamureke aruhuke. Nyamara abasogokuruza ntibanyumviye habe no gutega amatwi. Mwari muhindukiye mukora ibitunganye, umuntu wese akamenyesha mugenzi we ko akuye ku buretwa, kandi mwari mwasezeranye imbere yanjye mu nzu yitirirwe izina ryanjye, ariko mwisubiyeho musuzuguza izina ryanjye. Umuntu wese agarura umuretwa we n'umuntu wese umuja we, abo mwari mwaretse ngo baruhuke, mwabasubije ku buretwa kugira ngo bababere abaretwa n'abaje. Nicyo gituma Uwiteka avuga ngo, nimwanyumviye ngo mwamamaze gukuraho uburetwa, umuntu wese ngo areke umwene wabo cyangwa mugenzi we. Dore ndabamenyesha ko ngiye kureka inkota n'icyorezo n'inzara bibatere, nzatuma muteraganwa hirya no hino mu bihugu byose by'abami bo mu isi, niko Uwiteka avuga. Nzatanga abantu bishe isezerano ryanjye, ntibasohoza amagambo y'isezerano basezeraniye imbere yanjye, igihe baciye ikimasa mo kabiri bakanyura hagati y'ibice byacyo. Ibikomangoma by'Ubuyuda n'ibikomangoma by'i Yerusalemu n'inkone n'abatambyi na rubanda rwose rwo mu gihugu
banyuze hagati y'ibice by'ikimasa. Nzabashyira mu maboko y'ababisha babo no mu maboko y'abahiga ubugingo bwabo, kandi intumbi zabo zizaba ikiryo cy'ibisiga byo mu kirere n'icy'inyamaswa zo mu ishyamba. Kandi Sedekiya umwami w'Ubuyuda n'ibikomangoma bye nzabashyira mu maboko y'ababisha babo no mu maboko y'abahiga ubugingo bwabo no mu maboko y'ingabo z'umwami w'i Babuloni, izo nasubijeyo nzibakijije. Dore ngiye gutegeka zigaruze kuri uyu murwa, kandi zizawurwanya ziwuhindure ziwutwike. Kandi imidugudu y'Ubuyuda nzayihindura amatongo, ntihazaturwa, niko Uwiteka avuga. Igice cya 35 haga ngo bene Rekabu banga kuva ku isezerano rya sekuruza. Ijambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka ku ngoma Yehoyakimu mwene Yosiya umwami w'Ubuyuda riti: jya mu muryango w'Abarekabu uvugane nabo, kandi ubazane mu nzu y'Uwiteka mu cyumba kimwe cyo muri yo, maze ubahe vino banywe. Nuko nzana na Yazaniya mwene Yeremiya mwene Habaziniya na bene se n'abahungu be bose n'umuryango wose w'Abarekabu, mbazana mu nzu y'Uwiteka mu cyumba cya bene Hanani mwene Igidaliya umuntu w'Imana, cyari gihereranye n'icyumba cy'ibikomangoma kiri hejuru y'icyumba cya Maseya mwene Shalumu umunyagihe. Maze ntereka imbere y'abahungu b'umuryango w'Abarekabu ibicuma byuzuyemo vino hamwe n'ibikombe, ndababwira nti nimunywe vino. Ariko barakana bati ntituyinywa, kuko Yonadabu mwene Rekabu sogokuruza wacu yadutegetse ati: ntimuzanywe vino ari mwe cyangwa abana banyu iteka ryose, kandi ntimuzubake n'amazu, ntimuzabibe imbuto, habe no gutera inzabibu cyangwa kuzigira, ahubwo muzaba mu mahema iminsi yose muzaba muriho, kugira ngo mumare iminsi myinshi mu gihugu mwimukiyemo. Natwe twumviye itegeko rya Yonadabu mwene Rekabu sogokuruza wacu ry'ibyo yadutegetse byose, kugira ngo tutanywa vino mu minsi yose, twese n'abagore bacu n'abahungu bacu n'abakobwa bacu, ntitwiyubakire n'amazu yo kubamo, nuko nta nzabibu tugira, nta n'imirima habe n'imbuto, ahubwo tuba mu mahema tukumvira tugakora ibyo sogokuruza wacu Yonadabu yadutegetse byose. Ariko igihe Nebukadinezari umwami w'i Babuloni yateraga iki gihugu, twaravuze tuti: nimuze tujye i Yerusalemu duhunge ingabo z'Abakaludaya, duhunge n'ingabo z'Abasiriya, nicyo gituma dutuye i Yerusalemu. Maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri Yeremiya riti: uku ni ko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga ngo, genda ubwire abantu b'i Buyuda n'abatuye i Yerusalemu uti: mbese ntimuzemera kwigishwa ngo mwumvire amagambo yanjye? Niko Uwiteka abaza. Amagambo ya Yonadabu mwene Rekabu, ayo yategetse abahungu be ngo be kunywa vino, yarasohojwe. Kugeza hanavuga ngo n'ubu ntibayinywa, kuko bumviye itegeko rya sekuruza. Ariko jye navuganye namwe nkazinduka kare nkababwira ntimurakanyumvira. Kandi nabatumyeho n'abagaragu banjye b'abahanuzi, nkazinduka kare nkabatuma nti: nimugaruke umuntu wese areke inzira ye mbi, mwihane imirimo yanyu, kandi mwe gukurikira izindi mana ngo muzikorere, niyo muzaba mu gihugu nabahaye mwe n'abasogokuruza. Ariko nimwaneze amatwi habe no kunyumvira. Mubonye bene Yonadabu mwene Rekabu basohoje itegeko sekuruza yabategetse, ariko ubu bwoko bwo ntibunyumvira. Nicyo gituma Uwiteka Imana Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga ngo: dore ngiye guteza Ubuyuda n'abatuye Yerusalemu bose ibyago byose nabavuzeho, kuko navuganaga nabo ntibanyumvire, kandi nabahamagara ntibitabe. Maze Yeremiya abwira ab'umuryango w'Abarekabu ati: uku ni ko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga ngo, kuko mwumviye itegeko rya sogokuruza wanyu Yonadabu, mugakomeza amategeko ye yose, kandi mugakora ibyo yabategetse byose, nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga ngo: ntabwo Yonadabu mwene Rekabu azabura umwana wo kunkorera iteka ryose. Amen. Igice cya 36 haga ngo Yeremiya yandikisha Baruki amagambo y'ubuhanuzi bwe. Mu mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwene Yosiya umwami w'Ubuyuda, iri jambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka riti: enda umuzingo w'igitabo ucyandikemo amagambo yose nakubwiye, nguhanisha Isirayeli na Yuda n'amahanga yose, uhereye igihe navuganye nawe ku ngoma ya Yosiya kugeza ubu. Ahari ab'inzu ya Yuda bazumva ibyago byose ngambiriye kubagirira, bibatere kugaruka, umuntu wese areke inzira ye mbi, kugira ngo mbone kubabarira igicumuro cyabo n'icyaha cyabo. Nuko Yeremiya ahamagara Baruki mwene Neriya. Baruki ahera ko yandika mu muzingo w'igitabo amagambo yose ava mu kanwa ka Yeremiya, ayo Uwiteka yari yamubwiye. Maze Yeremiya ategeka Baruki ati: ndi imbohe, simbasha kujya mu nzu y'Uwiteka. Nuko bari wowe genda usoma amagambo Uwiteka yavugiraga mu kanwa kanjye, akandikwa muri uwo muzingo.
uyasomere mu matwi ya rubanda uri mu nzu y'Uwiteka ku munsi wo kwiriza ubusa, kandi uyasomere no mu maso y'ab'Ubuyuda bose bavuye mu midugudu yabo. Ahari aho kwinginga kwabo kwagera ku Uwiteka, umuntu wese akareka inzira ye mbi, kuko uburakari n'umujinya Uwiteka yanuriye ubu bwoko bikomeye. Nuko Baruki mwene Neriya abigenza nk'uko umuhanuzi Yeremiya yabimutegetse byose. Asoma amagambo y'Uwiteka yanditswe mu gitabo, ayasomera mu nzu y'Uwiteka. Maze mu mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwene Yosiya umwami w'Ubuyuda, mu kwezi kwa 9, abantu b'i Yerusalemu bose n'abantu bose bari baje Yerusalemu bavuye mu midugudu y'Ubuyuda biha kwiriza ubusa imbere y'Uwiteka. Baruki aherako asoma mu gitabo amagambo ya Yeremiya ari mu nzu y'Uwiteka, mu cyumba cya Gemariya mwene Shafani w'umwanditsi, mu nkike yo haruguru mu irebe ry'umuryango mushya w'inzu y'Uwiteka, ayasomera imbere ya rubanda rwose. Nuko Mikaya mwene Gemariya mwene Shafani yumvise amagambo y'Uwiteka yose yanditse mu gitabo, aherako aramanuka ajya mu ngoro y'umwami mu cyumba cy'umwanditsi, asanga ibikomangoma byose ariho byicaye: Elishama w'umwanditsi, na Deraya mwene Shemaya, na Elunatani mwene Akibori, na Gemariya mwene Shafani, na Sedekiya mwene Hananiya n'ibikomangoma byose. Maze Mikaya abamenyesha amagambo yose yumvise ibyo Baruki yasomaga igitabo akumvisha rubanda. Maze ibikomangoma byose bituma Yehudi mwene Netaniya mwene Sheremiya mwene Kushi kuri Baruki bati: enda umuzingo wasomeye mu matwi ya rubanda uze witabe. Nuko Baruki mwene Neriya aherako yenda umuzingo arabitaba. Baramubwira bati: nuko icara uyadusomere twumve. Arayabasomera. Nuko bamaze kumva amagambo yose bararebana bafite ubwoba, babwira Baruki bati: nukuri tuzabwira umwami ayo magambo yose. Maze babaza Baruki bati: tubwire uko wanditse ayo magambo yose Yeremiya yakwandikishije. Baruki arabasubiza ati: yambwiraga ayo magambo yose ari imbere yanjye, nkayandikisha wino mu gitabo. Ibikomangoma bibwira Baruki biti: genda wihishe wowe na Yeremiya, hatagira umuntu umenya aho muri. Umurongo wa 20 ku gice cya 36 ngo igitabo gisomerwa, umwami aragica aragitwika. Maze basanga umwami mu gikari, ariko umuzingo bari bawushyize mu cyumba cya Elishama w'umwanditsi. Babwira umwami amagambo yose. Nuko umwami atuma Yehudi kuzana umuzingo, awukura muri icyo cyumba cya Elishama w'umwanditsi. Maze Yehudi awusomera umwami n'ibikomangoma byose byari bihagaze iruhande rw'umwami. Umwami yari yicaye mu nzu y'itumba, hari mu kwezi kwa 9. Hari umuriro wakaga mu ziko imbere ye. Yehudi amaze gusoma ibisate 3 cyangwa 4, umwami abicisha icyuma abijugunya mu muriro wo mu ziko. Abigenza atyo kugeza ubwo umuzingo wose washiriye mu muriro wo mu ziko. Kandi ntibyabatera ubwoba, ntibantanyagura n'imyambaro yabo. Ari umwami habe n'abagaragu be bumvise amagambo yose. Nyamara Elunatani na Deraya na Gemariya bari binginze umwami ngo ye gutwika umuzingo, ariko ntiyabakunzira. Maze umwami ategeka Yerameli umwana w'umwami na Seraya mwene Aziriyeli na Sheremiya mwene Abudeli gufata Baruki umwanditsi n'umuhanuzi Yeremiya, ariko Uwiteka yarabahishe. Amen. Umurongo wa 27 ku gice cya 36 ngo Imana itegeka Yeremiya kwandika ikindi gitabo. Umwami amaze gutwika umuzingo n'amagambo Baruki yari yanditse uko yavaga mu kanwa ka Yeremiya, ijambo ry'Uwiteka riza kuri Yeremiya riti: ongera wende undi muzingo, uwandikemo amagambo yose yari mu muzingo wa mbere, uwo Yehoyakimu umwami w'Ubuyuda yatwitse. Na Yehoyakimu umwami w'Ubuyuda umuhanurira uti: uku ni ko Uwiteka avuga ngo watwitse wa muzingo, kandi urabaza uti kuki wanditsemo ngo nukuri umwami wa Babuloni azaza kurimbura iki gihugu, kandi azatuma abantu n'amatungo bishiraho. Nicyo gituma Uwiteka ahanurira Yehoyakimu umwami w'Ubuyuda ngo ntazagira uwo gusubira ku ngoma ya Dawidi, kandi intumbi ye izanama ku gasozi ku cyokere cy'izuba ry'amanywa no mu mbeho y'ijoro. Kandi nzamuhana we n'urubyaro rwe n'abagaragu be bahoye gukiranirwa kwabo. Kandi bo n'abatuye Yerusalemu n'abantu b'i Buyuda nzabateza ibyago byose nabageneye, kuko banze kunyumvira. Maze Yeremiya yenda undi muzingo, awuha Baruki umwanditsi mwene Neriya, awandikamo amagambo yose uko yavaga mu kanwa ka Yeremiya. Ayari yanditswe mu gitabo Yehoyakimu umwami w'Ubuyuda yatwitse, kandi yongeraho andi magambo menshi ahwanye nayo. Amen. Kandi yongeraho andi magambo menshi ahwanye nayo. Amen.
igice cya 37 ngo abakaludaya bava i Yerusalemu bajya kurwana na Farawo. Sedekiya mwene Yosiya yima ingoma mu kigwi cya Koniya mwene Yehoyakimu, ariwe Nebukadinezari umwami w'i Babuloni yimitse mu gihugu cy'Ubuyuda. Ariko we ubwe n'abagaragu be n'abantu bo mu gihugu ntibumviye amagambo Uwiteka yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi Yeremiya. Umwami Sedekiya atuma Yukali mwene Sheremiya na Zefaniya mwene Maseya w'umutambyi ku muhanuzi Yeremiya ati, udusabire ku Uwiteka Imana yacu. Icyo gihe Yeremiya yajyaga agenda mu bantu agataha iwe, kuko batari bamushyira mu nzu y'imbohe. Hanyuma ingabo za Farawo zihaguruka muri Egiputa ziteye. Nuko abakaludaya bari bagose i Yerusalemu bumvise izo nkuru bahera ko baragandura bava i Yerusalemu. Maze ijambo ry'Uwiteka riza ku muhanuzi Yeremiya riti, uku ni ko Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga ngo, uku aba ari ko muzabwira umwami w'Ubuyuda wabantumyeho kumbaza muti, dore ingabo za Farawo zahagurukiye kubatabara, zizasubira muri Egiputa mu gihugu cyazo, kandi abakaludaya bazagaruka batera uyu murwa, bazawutsinda bawutwike. Uku ni ko Uwiteka avuga ati, ntimwishuke ngo mwizere muti, ni ukuri abakaludaya bazatuvaho, kuko batazahera. Erega naho mwanesha ingabo z'abakaludaya zose zibarwanya zikaba inkomere gusa, hanyuma bababyukana umuntu wese akava mu ihema rye, bagatwika uyu murwa. Umurongo wa 11 mu gice cya 37 ngaraga ngo bafata Yeremiya bamushyira mu nzu y'imbohe. Ingabo z'abakaludaya zimaze kuva i Yerusalemu zibitewe no gutinya ingabo za Farawo, Yeremiya ahera ko ava i Yerusalemu agira ngo ajye mu gihugu cya Benyamini ngo abonere umugabane we mu bantu bawo. Ageze ku irembo rya Benyamini hari umutware w'abarinzi witwaga Iriya mwene Sheremiya mwene Hananiya, maze afata umuhanuzi Yeremiya ati, ugiye kuducikira mu bakaludaya. Yeremiya aramuhakanira ati, urambeshyera, simbacikira mu bakaludaya. Ariko ntiyanyumvira. Nuko Iriya afata Yeremiya amushyira ibikomangoma birakarira Yeremiya, biramukubita, bimugira imbohe, bimushyira mu nzu ya Yonatani w'umwanditsi, kuko bari bayigize inzu y'imbohe. Yeremiya yari mu nzu y'imbohe mu tuzu twayo dufunganye, atumaramo iminsi myinshi. Hanyuma umwami Sedekiya aratuma ngo bamuzane, maze umwami amubaza biherereye mu nzu ye ati, mbese hari ijambo rivuye ku Uwiteka? Yeremiya ati, ririho. Arongera ati, uzashyirwa mu maboko y'umwami w'i Babuloni. Yeremiya arongera abaza umwami Sedekiya ati, icyo nagucumuyeho ni iki, ari wowe cyangwa abagaragu bawe cyangwa ubu bwoko, cyatumye munshira mu nzu y'imbohe? Mbese ba bahanuzi banyu babanuriraga bari he, ngo ntabwo umwami w'i Babuloni azabatera, habe no kuzatera iki gihugu? Noneho ndagusaba ngo wumve, mwami nyagasani, ndakwinginga ngo unyemerere icyo ngusabye, wowe kunsubiza kwa Yonatani w'umwanditsi ntahagwa. Nuko umwami Sedekiya ategeka ko Yeremiya arindirwa mu rugo rw'inzu y'imbohe, ngo iminsi yose bajye bamuha irobe ry'umutsima rivuye mu nzira y'abavuzi bayo, kugeza ubwo imitsima yose izashira mu murwa. Nuko Yeremiya aguma mu rugo rw'inzu y'imbohe. Amen, amen. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi naho tugiye kugarukiriza kuri iki gice cya 37, ubutaha tuzakomeza n'igice cya 38. Igitabo cya Yeremiya nacyo ni igitabo cyiza, ni cyiza nk'ibindi bitabo byose twagiye dusoma. Rero ndabashishikariza gukomeza na nyange ni gahunda dusoma, tumenya aya mateka yose, tumenya ibi bintu byose byanditse muri Bibiliya. Imana iturindire hamwe twese naho ubutaha.